Ni ibuye hejuru Umuntu wese ari mu mwanya we. Subiza iyo sikarindwi. Inde. Abantu bose bicaye hano. Umuntu wese ubasha kwicara yicara hano. Ndumiwe. Njyewe ndi kumwe n'umushinga. Ruga, ni wowe bishingiyeho. Ushobora kwirinda uhagaze hariya. Abageni babicaye mu Rwanda. Yuza kubuta. Kubwira neza ko batambaye tugiye gukora iriya. Yemwe ko rufite amaso meza, ariko rero bireba ukuntu umeze. Zubaye yamurubaza. Ahubwo tugiye gushaka aho tubahagarika. Baraza cyane. Iyo yikuremo ntuzi. Ikuremo. Wishyize heza n'intebe aho. Eh. Kuraho mubafashe ibyo ngibyo byose biveho. Nibiveho. Ntabwo uhumeka. Uretse kibagiye kugikuraho iki. Iki. Kirajya inyuma batagiciye, cyihorera babikora iki inyuma. Uyu nk'ubu bushera butokowe wavuga ko ushinzwe iki? Uretse tuze dushyiremo neza. Umusheri ngwino barajya na marina ari kubyibuha. Barazana n'utundi, yego, barazana tundi. Nyine tugiye gushaka ahantu kandi gato. Ikintu tw'ubuto. Hari ababonetsemo n'inzira. Mare, ngwino turebe ko hano wakwiba. Gasubize kigi. Tubizi ibyo ngibyo. Umukobwa akamanuka turadutera runyenyeri. Sinzi, shaka kandi gasanzwe k'umuco. Urabyumva? Bakaza bagahagarara. Bamaze guhagarara aha ngaho, mva icyo ngusaba. Wenda gusa uhita ubwira marene yicare. Ubwire na paragira ate yicare. Marene urumva ko uri buze kwicara hafi aha ngaha. Uri kubibona? Hanyuma para akajya kwicara hafi hariya. Tugasigarana bangahe aba? Aribwo uvuga bya bindi. Impeta ntabwo ari ngombwa. Twe tubikuremo babe nk'abaho ari aba ADP. Mubanze musangire. Bamere nk'aho ari aba ADP. Hanyuma ndi irasoza leta, ni ukuvuga ngo uriya araba ari kuvuga ngo umukobwa Hello. Hello my people. Umukobwa nawe amubwire ngo amubwire akajambo, umuhungu ntabyumve, kivuze se nibyo bisubizo. Ngo reka mbyaye karindwi. Yaramubwiye ko afite abana bangahe? Batatu. Umuhungu atangire kubaza marene kuko niwe waba umukobwa. Murabizi nyine, ahubwo mwari muzi yuko yabibabwiye se ntabwo byari. Bashobora kuba atabizi. Bare bashobora kuba atabizi. Kuko para bari ariko mbona marene biyita uravuga ubundi abari ngo inyuma y'umugeni. njye nari nzi yuko yabikubwiye ariko. Kose wa muhungu we, uzi induru y'abana, umugore ko n'ubyara ubundi washakaga umugore utabyara. Zana iriya ntebe, iyo ntebe. Ni fresh sando wamubonye, wamusoje. Ni umuvuzi w'amagambo ku ruhande rwawe cyangwa Ariko diaspora ko ufite imitwe y'abanyarwanda. Kuri igicucu ukaba injiji, ukaba icyo ntazi, umugore ko ari ubyara. Ati murampereza uburinzi ariko wamburinde we. Ati wamushyize. Urashaka tumani kuri kwanga. Muhagarare hano bafate ifoto. Bahagaze hagati yabo bagafata ifoto ukagenda. Nje kugusabira. Nje kugusabira ngo nawe bakunike. Unize undi buriya ni. Buya baradusukira tubaze tumeshanye. Emosiyo zize. Gakeya umusore umusinzi. Okay. Ubwo musubire mu myanya. Okay. Reka tugende. Garuka mu mitwe y'abantu. Sawa. Oya sakacha ko. Nimumure baragiye. Rubanda rugira urajyayo ute niyo mikenyero n'ujya kunyara uri kugumirwa. Tugende roringa. Duhuze amajwi nicyo kintu barimo kwiyepetera. Rose rugabana arabahagaze. Tuyikore twagiye rero. Sound Nta batiri bafite. Atumye batiri. Arayitumye mu nzu. Sumba, wowe umuriro urimo muri batiri. Gutya papa. Urakomeza uvuge. Didasiye uwo mwana uri kumuhusha. Yo, usirika. Atuye gutangira gute? Atumiza umukobwa. Turatangira. Ego. Ino episode ukinnye ni akahe kantu kagukomyemo? Akantu kankomyemo ni ukuntu umukwe na se batukanye. Nawe ukajya umubwira ngo ziba. Aranutse ngo ziba gicucuwe nawe ndamusubiza ngo wagicucuwe nawe. None se ubikuye ku mutima cyangwa biragutunguye? Byari urugero. Kiriya gitutsi kivuye ku mutima. Kiriya gitutsi ntabwo kivuye ku mutima cyane kugira ngo tugaragaze ukuntu abantu nyine bari abantu bajya gushaka bakagenda gutyo mu kirere gusa bahobagira bahubagurika. Nose ariko kongorera byo arakongoreye. Mu by'ukuri yanyongoreye arambwira ngo nguje ngo trois enfants à la maison. Kandi kibabaje tubana nta nubwo yigeze ariko nkona nadonye kwitaba akabizu. Kiriya gitutsi mututse ni nk'icya ya mpyisi yarindaga umwana w'intama. Oya wagira ngo akubwire ko izo trois enfants azifite iwawa. Umushumba yarindaga abana b'intama. Yego. None impyisi iza ishaka guhekenya abo bana b'intama. Umushumba arayitegereza. Impyisi mu gusimbuka ngo ifate ya ntama. Umushumba afata ibuye aba arikomye mu misaya impyisi ngo po! Impyisi tumba iri buye ntabwo ari irya none ahubwo ryari rimaze iminsi mu ntoki. Kiriya gitutsi nawe urakimaye iminsi mu kanwa. Abantu baboruganiza. Umwanzuro urafashe. Kiriya gitutsi uza kuba ugikuye ku mutima wawe kuba ufite umutima gwanduye. Arepeta mu mutwe ntabwo ari Nshize mu buzima. Icyo gitutsi wowe wumvisha kivuye ku muntu kuko kivuye ku mutima n'ubundi. Wapi kivuye mu bwonko. Ku mutima rega habamo amaraso. Ariko siko ari byo. Kivuye mu bitekerezo. I wanna start on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter. Wanduriye ikigage. Wanduriye ikigage. Wanduriye ubushaha. Ni ubushaha. Bro, kudasa n'ikigage bro. Hano muri buri umushobora no kuwuteka. Ako gatunda. Ngo usubize mu shore na nayo kubyinira. Shore. Ariko wayibuze. Yanze kuza. Wari uri kuyumvira ku muntu telefone. Me under the best of them. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter.